말을 좀 놔도 되나? 아, 네. Rwose turi kumwe nawe ahangaha twese uko turi ahangaha. 소문이네. 아, Ndabona witwa Moon. 대문도 아니야. Ariko ntabwo ari moon imwe y'ukwezi barakwereka aho umukobwa yamuzanye. 우리는 Turumva nyine ahangaha. 저승일을 하는 사람들이다. Ahangaha turi itsinda rikora ibintu bijyanye na nyuma y'ubuzima. Barakwereka aritegereje, umusore aritegereje. 저승일이요? Umukora ngo ibintu bijyanye no numva nyine twe ibintu dukora, twe turi abantu basarura roho ziri hano ku isi tukazijyana mu ijuru. 하늘나라로 데리고 가는 거예요? 그렇지. Abantu bapfuye nimwe mubajyana mu ijuru. Ati rwose ni ibintu nk'ibyo ngibyo. 같은 일을 하게 될 거다. Ibyo ngibyo rwose nibyo bintu dukora ahangaha twebwe. 지금 귀신들이 힘이 Urumva hari igihe nka roho igitoroka aho yakagiye mu ijuru ikataguma hano ku isi. 훈련을 하고 Twe tujya kuzihiga, twamara kuzihiga tugasubiza mu ijuru. 이거 훈련이야. Rwose urumva nyine tuba dufite n'imyitozo, twarabitorejwe. 너도 지금은 상당히 비리비리해 보이. Ndabona utunguwe. 아, 조금 약해 보이는데 앞으로 굉장히 세질 거야. Rwose umenye yuko rwose nyuma yuko twebwe dufata imyitozo, rwose umenye ko tuba dufite imbaraga nyinshi cyane zo kuba twabikurikirana ibyo bintu. 있어? None se wowe waza kutwiyungaho? 내가 겁나 내가 예? Reba disi uburyo katinye. 우리한테 Urabona kahatanga byose byagacanze by'ahangaha. 근데 이 새끼 이거 왜 이렇게 낯이 익지? Ariko sha ndabona ugiye nsanzwe nkubona, ariko ndabona unyuze mu jisho. 너 Yewe sha. 나 알아? Uranzi wowe? 아니요. Oya, ntabwo nkuzi. Byiza cyane. 여기까지 엎드리냐 앞으로도 Byiza nuko tutamenyana. 처음부터 Ubwo bifate gutya bigume 못 gutya. 들었어? 이 아이가 꼭 Ase ntabwo ukwiye cyangwa muru tuvuye ngo n'umwana turamukeneye. 저기 싸우지들 마시. Rero nta mpamvu yo guserera, nta mpamvu yo guserera. 이것 때문이거든요. 저 누나가 이게 뭔지 Ntabwo njye naje hano ngo tuze duserere, tari banzanye ahangaha ngo ujye musobanurire ku bintu bimwe n'ibindi. Utudomo dutanu rero ubona mu kiganza ni utukwerekeza nyuma y'ubuzima, tuguhuza amarembo n'amarembo ya nyuma y'ubuzima. Abagiye kumwereka abantu nawe aradufite, ati nawe mwereke nawe yaramweretse, terambura ikiganza neza se nyine ako kaya nawe yaramweretse, abona ko bose bafite utudomo mu kiganza kimwe. 그래, 소문아, 이제 Ati none se si umuntu 다녀오너라. nawe uremera gukora ako kazi ko kujyana abantu nyuma y'ubuzima? Ngaho nta kibazo, ujya nyuma y'ubuzima, shyira ikiganza mu ntuze mu gatuza. 보는 거야. Wowe ubare gatatu mu masegonda nk'atatu urahita ugenda, oya genda. 미친 짓 같겠지만 해봐. We numva nyine numva ari nk'ubusazi, ariko wowe bigerageza, siko nta kintu bitwaye wabigerageza. Umusore yatangaye, ibintu byamucanze. 우리 식구로 들어오면 네 다리 None 주마. niwagerageza kutwiyungaho nzakuvura ku kuguru kwawe. 3초 Tubara amasegonda 3 warwanawe motaka we, nta mikino. 1, 1, 2, 2, 3. 3. Umusore abaza amasegonda 3. 이제 Barakwereka sasa rero naho ngaho yibonye bwa mbere, yibonye ari hagati y'inyanja, ari ku gitanda, noneho wisanze noneho aryamye hasi ku nyanja, nuko yabyutse. Barakwereka hari uwamuturutse inyuma, impereza ikiganza cyawe. Barakwereka yamuhaye ikiganza, aramuhagurutsa, yaramuhagurukije. 여기가 Ahangaha se nyuma y'ubuzima. 저승과 너희 세상 사이에 Ahangaha ni hagati ya nyuma y'ubuzima 융이야. ndetse n'ubuzima busanzwe, ahangaha bahita muri yanga. 알 수 있는 만남의 장소에게 Iyo umuntu apfuye ahita aza ahangaha, niho aba abaye igihe cyose. 맞네요. Ese ko muri atandukanye no ku isi hasanzwe. 제가 융에 오게 되면 Ahangaha rwose naho hameze nko nyine hameze nk'isi n'iyindi si. 된 공간으로 보여지게 돼. Iyo umuntu amaze gupfa ni ahangaha aba aturije. 마치 꿈처럼. 그럼 아줌마 Rwose ushobora kuba wabifataga nk'aho ari inzozi. 예요? None se nawe ubwo warapfuye kuri ahangaha? 네, 죽은 사람 같지 않아서 더 신기해요. Umusore afite amatsiko, ni nuko ko abantu bose bari ahangaha baba barapfuye. 에서의 삶도 Umukecuru arahakana. 선한 사람도 있고 악한 사람도 있고 Rwose abantu bamwe bajya bacika intege. 사람은 보상을 받고 악한 자는 반드시 Bacika intege roho zabo zapfa, bapfa roho zabo ntizishaka kuva ku isi. Rero sasa ubwo ngubwo ubu nizo roho ujya guhiga ukongera ukazigarura. 곳으로 가볼까? Turetse gato nkwereke ahandi hantu nkujyana ariko. 잠깐만요. Ariko isegonda rimwe. 여기가 만남의 장. Wavuze ko ahangaha niho abantu bapfuye niho bahita baza. Rero ubu nabona amahirwe Manner si- kuba nabona mama na papa. 우리 엄마 아빠도 돌아. Nabo barapfuye kera mu gihe cyashize, yitabye Imana. 미안하지만 그건 Rwose wihangane, ariko igisubizo ni oya. Barakwereka umukecuru yigiye imbere, yigiye imbere, umusore aramukurikira. Urebe mu ijoro ibintu byose ni majisha, urabona ko imiryango yikora. Barakwereka barakinguye, baragakinguye. Ese ahingukira mu kandi gace? Ese ahingukira mu kandi gace? 아니 어떻게 Rero se ahangaha ko mbona hateye ukwaho? 여기 어디예요? Ubu ngubu turi hehe? Umusore ko agenda urugi rwarifunze ruranabura. Unasubirayo nte? Urasubirayo nte rero? Leta aguma ahangaha se umusore? 잡는 게 노엘이라는 건 들었지? Akazi kacu 네. ni ugucira imanza 그들이 인간 세상에 내려오는 imyuka mibi. 방법은 딱 한 가지야. Iyo myuka mibi igenda ijya mu bantu 증하는 거. ndetse ijya no mu bandi. 사람이 숙주가 되는 거예요? Rero se umuntu iyo myuka mibi yinjiyemo 숙주가 주는 먹이로 생명을 이어가. titungwa n'iki? Titungwa rero 먹이. n'ibyo uwo muntu yakoze. Uyu mwuka mubi winjiye mu muntu, ikintu kiwutunga utungwa n'ibikorwa by'uwo muntu akora. 숙주가 살인을 하면 그 Uwo 영. muntu iyo yishe umuntu, roho y'uwo muntu umwuka mubi ni ihita iwunyunguta. Wibuke dutangira na filime 잡아서 들어가게. akaba kamaze kwica umuntu kahise kamukuramo umwuka. 이미 살생 경험이 있거나 살인 충동과 욕망이 Iyo ubundi umuntu roho mbi yinjiramo ni uko aba afite umunabi muri we. 악기들은 자기 Noneho umwuka mubi umaze kumwegeramo 활기를 예민하게 캐치하거든. atangira kugira iby'amahane menshi cyane, akikuba. Yamara kwikuba akwiye kuba ngura ahangaha. Yahise afata itafari amaze gushwana na sheri we, yafashe itafari agiye kumutera itafari. Umusore disi yaje gutabara, yifitiye umutima wo gufasha, agiye gufata akanyuzamo ikiganza, wapi ntafatika. Afashe wapi, afashe itafari wapi, akozemo wapi, ntabwo bifatika. 땅이 기억하는 Ibi ngibi byabaye ahashize, 이미지. aya ni amateka yabayeho, wowe ntabwo wabifata iryo tafari. Abika muri jeni itafari yarikozeho rirabura, itafari ryaragiye, bivuze ko ibi ngibi byigeze kubaho, ntihari barakwereka uburyo byagenze. Kandi ngo amwereke uburyo umuntu winjiyemo na dayimoni ahita agira, bajyaga bashwana n'umusheri, ariko ubu ngubu yahise afata umwanzuro wo kumwica bitewe n'uko na dayimoni yamwinjiyemo. Ikigabo cyagiye kiramwica masa mutarukira. 몸을 찾아 들어가. 살인 Iyo 욕망. dayimoni imaze kwinjiramo uhita ushaka kwica. 숙주가 살인 Kandi iyo umaze kwica uwo wishe uhita unyunguta roho yiwe. Arakwereka ikigabo cyose kinyunyuza roho ye. 제 것으로 만들고 Tayari amaso Kutebut- arahinduka. 자기 의지대로 살인을 하게 돼. Noneho sasa uko yishe umuntu, iyo yishe umuntu wa mbere ahita yumva ashatse kwica n'abandi bantu benshi cyane. Tayari nuko ikigabo cyabikoze. 제가 None se 이 일을 할 수 있을까요? 악귀 잡는 일을. Uvuze ko nyanyoza mfata abantu bameze nka gutya? 노력해야 해. Rwose niwemera ko dukorana, 보통의 인간이 갖고 tuzaguhereza imbaraga ziruta iz'umuntu usanzwe. 일을 하다 죽을 수도 있고 Gusa umenye ko bino bintu ushobora no kubigwamo. 일상이고 Yenda nyine uzajya unababara nk'ikiremwa muntu. 일요일 날 네가 있던 장소와 멀지 않은 곳에서 내 파트너가 죽었어. Rwose ku wa gatandatu 이 일을 하. nibwo umuntu twakoranaga Tabu? yaje kwitaba Imana, yarapfuye, yitabye Imana. 같이 일해달라고 강요. Rero ntabwo nkuhatiriza kugira ngo twiyungeho, ni amahitamo yawe. Se yabyumvisha arikanga. 할 수도. Bivuze ko nanjye mfite amahitamo rero. 거죠. Ntabwo wansubiza se basi nkambitekerezaho? 안 하겠다고? Ubu nawe ugiye kubikora, wowe wihakanye. 그런 결정을 할 수가 있지? Ubu ngubu uje nawe wafashe n'umwanzuro wo kutazigera ukorana nawe, kandi wabaye umwanya wo kubitekerezaho. 아니, 우리야 코마일 때 찾아와서 일하고 ugenda mwumva. 생명 돌려받아 We ntabwo ugeze aho muri koma, bivuze ko ntacyo guhomba afite. 대가가 없으니까. Yenda uri muri koma, wowe wavuga ati ngo ngaruke mu buzima buzima, ndabyemera. 그럼 뭘 좀 다른 걸 좀 달라고 해보지 그랬어. Uretse ko ukina hari ikindi kintu ugeze ubaza, kuki umaze n'utundi tubazo twinshi byibura. 다음 주까지 생각해보고 다시 만나재요. 뭐 생각해보고 Rwose yambwiye ati jyewe ngende mbitekerezeho. 전 할 수가 없어요. Ariko n'ubundi jyewe nubwo njye yambwiye ngo mbitekerezeho, ntabwo ugenza nzigera mbikora. 이 일 죽을 수 Erega numvishe ngo ushobora kubipfiramo. 죽고 있었는데 뭘 Ndetse ubundi ko ushobora kuba warapfa. 아니라고 그랬지. Ko ntabwo wigeze ujya muri koma sha, muri koma ubundi umuntu ameze nk'aho yapfuye. 일을 복잡하게 만들어. 그래서 왜 할 수가 없는 건데? Ndabizi rega ntabwo yabikora. 전 할머니 할아버지보다 앞서서 죽으면 안 Njye 돼. ntabwo ushaka gupfa mbere ya nyogokuru na sogokuru wanjye, ntabwo ushaka kubikora. 절대로 그럴 수 없어요. Ntabwo ni ibintu nabibakorera. 두 분한테 그런 고통을 다신 드리고 싶. Byabahereza uburibwe burenze ukwemera. Wibuke se na nyina bitabye Imana mbere. 있었습니다. Rwose kandi mwakoze, mwigire ibihe byiza. 어? Ngo iki? 아, 맞다. 그 여긴 저기 몇 시에 와야 국수 먹을 수 있어요? Rwose nzaza aha ngaha nongeye mfate udukaroni. 너는 지금 그 Mu gihe udukaroni turyoha, ubwo icyo kintu cyonyine ukwiye ubonye kumbwira. 다 Ati ngo azaza ajya kurya udukaroni hano. 잠깐만. Tuzahora ubutaha. Uretse gatoya. 얘 기억 지워야 되는 거 아니에요? Tugomba kumusaba ibitekerezo byiwe rero. 우리 아지트인 것도 알고. Ubwo urumva ibi amabanga yacu yose yamenye, ngomba kumusaba ibitekerezo. 또 지울 수. Uretse mugiye kumusaba ibitekerezo, uretse hana, uretse gato amasegonda. 시간에 말미가 있으니까 Rero tuba tumuheze nk'icyumweru abanza atekereze, urumva? 네. Nta kibazo. 아무한테도 말 안 할게요. Gusa rero n'undi muntu nzabibwira, ntimugire ikibazo rwose. 안녕히 계세요. Rwose mwese murabeho. Barakwereka umusore nuko yasohotse mu ntuze, yasohotse muri resitora iteka amakaroni, yerekera mu rugo. 어떡하지? Rwose ibi ngibi ntabwo yabidukorera. 안 한다고 하니까 아쉽네. Biragaragara nkaho rwose yagiye kubikora rero. 이것은 Siko bimeze. 밀당인가? Tugomba kugerageza uko ushoboye kose rero kugira ngo akunde yemere ibyo turimo turamubwira. Uwo musore ukora aho ngaho baramuhamagaye, inyuma baramuhamagaye. 맞다. Ayaya. 어, 미안 웅민아. 나 아직 야, 홍금이. 안 들었어. 일이 좀 있어가지고. Mungu mini muntu. 웅민아, Kumbe muntu bamuhamagaye, wungumini yamuhamagaye, bagenzi be bongeye kumukubita. 체육관으로 새끼야. Tudusange muri gym aka kanya, cyangwa niwaduteza polisi turamukorera iyo utazigera umumenya n'isura yiwe ejo mu gitondo. 어디야? None muri hehe? 어디냐고? 그 기지 Muri hehe? 데리고 Tukarugaza na cya gikoma mwari muri kumwe kare. Barakwereka umusore yarabyumvise ese umusore nk'umunsi ufite umutima wo gutabara, sinzi niba hari ikintu afasha. None se ubu ngubu bagiye he? 쟤 또 다굴 맞으러 가요. Nyine nawe agiye gukubitwa nyine, urumva batamuhamagaye kuri gym. Barakwereka disi umusore umuntu wese ufite umutima wo gufasha yemeye kujyayo. Uzi kujya ahantu uzi neza ko ugiye gukubitwa, ibyo urumva byumva ute? Kubera disi sasa umusore yarahageze. 뭐 하는 짓이야? Muratekereza mama yakora ibi aho ngaho? 너 왜 혼자야? 그 Kumbe uranizanye, cya gikorwa kimwe muri kumwe kiri he? 어? 그렇지. Ntabwo ibi ngibi mwabikora, ntabwo ibi mwabikora. 이 개념은? Ngo ni iyihe ntumwa murimo mu bitabo? 웅민이 아무런 상관없는 일이야. 그러니까 돌려. Nta mpamvu ibi ngibi yo kujya kubikora, ntabwo mufitiye uburenganzira. Ukigiye kumukubita, ndetse umusore yarakwebye. 웅민이 대신 Umusore yarakwebye rwose, genda yamusabire imbabazi, mureke agende. 보내줘. Rwose mureke agende. 뭐하냐? 그 누나 대신 Ndetse ubwo hano nawe yakwemerera. 다쳤다며. Rwose genda ndemera kubishyura ibyo biceri byose mwamubazaga. 정말 미안해. Ariko ibintu birangirira aha ngaha, ndemera kumwishyurira. Arakwereka Muna ashyize umusore ku ruhande. 사과 그거. Eh, ngo uragira ngo umusore imbabazi, fata urushyi mu gingo. Yamushyizemo urushyi. 먹는 거냐? Warya ngo wowe urashaka kumwishyurira wowe? 나 저게 누구야? Wa mukobwa ari hehe? Umwe ko nawe namugutumye. 그럼 알아. Ariko ntabwo wumva. 등에서 새어나오게 해줄 테니까. Ntawe ushaka kumbwira wowe. Uretse gatoya rekera gukubita muntu. Ntabwo azi uwo muntu uwo ari we. 이 정도면 Ariko umusore yamushyize ku ruhande. 그러니까 이제 그만해. 지랄. Ntabwo ngo muhagarike ibi bintu. 지금 어딨냐고! Wowe mugingo wajya kumuhagarika wowe. Tayari umusore yahise amufata, yafashe umusore, kwihangana byaranze. Umusore yagiye aramufata, yagiye aramumanura. 제 빚은 다 갚았다고. Nibaza ko nabishyuye neza mu buryo bwuzuye. Akwe yaragiye aramufata. 개자식아. Uranyumva neza wa nyana y'imbwa we? Urakorera agafilime nako nuko kagenze. Twarebaga hakaniye akawunta, agace ni akambere n'utundi ni vuba vuba, nta guhagarara. Nubwo ari na story no stop. Tayari. Agafilime bakitaga Ankani Akawunta. 아직 그렇게 뜨면 안 돼! 말려주긴 Nakwereka disi 지금 제가 mu bigiye kuzamura episode zikurikira. 저도 조건이 있어요. Ubwo niba uzaba mu akawunti ugomba gufata imyitozo ifatika. 우리는 보통 Kwereka ngaho umusore yaba aramutoza. 능력을 가지고 있어. 훈련하기에 따라 각지의 편차가 꽤 크다. Nawe barakwereka ahangaha urugomo rwarakomeje. Ibi ni uduce tugiye uzareba ubutaha. 저게 악귀예요?